byaje guca amano ngeze ubukene burahahunga iki nacyo ni ikibazo uriruka iyo bwumvishe ngombwa nuko dutangiye filime yacu narakubwiye buri kubonye filime itangiye gutya wumvijwe ari iryanjye byaramenyekanye okay kaboy nuko dutangiye bimeze bite Famagambo The Robbie Brothers ndetse na Rock Entertainment rubashemo amafaranga menshi cyane kugira ngo filime yagereho Public House umva amagambo dutangirana barakubwira tujye kwinjira mu kindi kinyejana ati abari baturutse mu kindi gihugu bari bazanywe n'umuhengeri w'amazi bisanze ku kirwa cya Hawaii ariko nanone abo bantu bari bahaje ni ba bantu nyine bazaga ameze nk'abacakara baje kuba abahinzi bagiye bahinga bakora mu mirima ngo baje kuzana n'icyorezo ngasaga mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na cumi n'icyenda hari Spanish flu ni icyorezo cyishe abantu benshi birazwi muri uwo mwaka icyorezo bita Spanish flu abize amateka murakizi cyane ngo ariko ngo abenshi bari bisanze ahantu kuri icyo kirwa cya Hawaii ni muri Amerika ati bari abantu baturuka mu Buyapani nyine tu ariko abayapani benshi bari baranduye icyo cyorezo bari bazanye n'icyo cyorezo dutangire muri Hawaii yumva amagambo tangiye Hawaii kirwa ni heza It is but one life, whether we spend it in laughing or in weeping. ndagira ngo mva amagambo dutangiranye burangiye mbana nacecetse uko mazi ko filime mbazana filime y'ubwenge uyizanye akaba umunyabwenge kurushaho filime iravuga ngo iki dutangiranye umugore tubwira ati burya twese turi kuri iyi si umuntu uri kunyumva banza utega amatwi byumve neza buri muntu wese uri kuri iyi si agira ubuzima bumwe waba umara wishimye waba umara uri kurira ugira ubuzima bumwe rero ugomba guhitamo ugasanga umuntu yanze guhitamo neza ahora mu marira ahora mu gahinda ari we wabyihitiyemo kandi ubuzima tugira ni bumwe rero ugomba gukora uko ushoboye ukabumara useka cyangwa ukabumara urira ni amahitamo yawe agafilime y'amagambo dutangiranye ati tugira ubuzima bumwe waba umara useka waba umara urira gusa ubuzima twese dufite ni bumwe amahitamo ni ayawe umuntu uzi ko azapfa ahitamo neza High up the mountain where the coffee grows is an island within an island. ati n'ahantu ku kirwa hasa nk'aho ari mu kindi kirwa agace kakundaga kweragamo ikawa cyane heraga ikawa Many Japanese came to work and live in ati abayapani benshi bazaga kuri kirwa cya Hawaii buriya rero urabona iri muri Amerika ariko ni kirwa iyo ukase hirya ubugana mu Buyapani nyine uva mu Buyapani uhita winjirira Hawaii uhita ugera muri Amerika sort of a new life. abayapani bazaga ngo baje gushaka ubuzima bushya baje Hawaii gukora nk'abahinzi Hello A young boy of mixed race was left an orphan. ati umwana mutonya wari uvange cyangwa se yari ikimanyi cyangwa se icyotara kwa kundi umuntu nyine ni umumetisi reka tumwite umuntu wabyawe n'abantu babiri bahuje bafite ibihugu bitandukanye ni icyotara ati umwana wari ufite ababyeyi babiri b'ibihugu bitandukanye mu Buyapani n'umunyamerika yaje gusigara ari imfubyi To protect that boy, his unwed mother had hid him from the small community of coffee pickers, who believed such children brought shame and bad luck. ndagira ngo amagambo ati kuri icyo kirwa abayapani benshi bakoraga mu mirima atari ko harakana gatonya umuyapani yarabyaranye n'umuzungu ariko ako kana umubyeyi yahoraga gahishe bitewe n'iki bitewe n'uko abahinzi bande b'abayapani bumvaga ko umuyapani wabyaranye n'umuzungu bakabyara ikimanyi cyangwa se umubetizi cyangwa se ubyita icyotara ati bumvaga ko ari nk'amahirwe mabi ntago byabaga ari ibintu bya nyabyo bumvaga ko umwana umuyapani yabyaranye n'umuzungu uwo mwana azana mbega uwo mwana afite inyatsi muhuye yagutera nk'umwaku mbega uwo mwana yabaga ari umushingwe niko abayapani bizeraga rero umukecuru w'umunyapani kuko yari yarabyaye umwana kandi akabyara umwana akamubyara n'umuzungu yagombaga guhisha uwo mwana kuko abayapani bamubona bari kumwica bagenzi bari kuvuga ati aya ni amahano ubyarana gute n'abazungu No one knew that the child existed. nta muntu umwe wari uzi ko uwo mwana yabagaho uwo mugore yahoraga yamuhishe This terrible disease did not discriminate
between race and class. ati gusa icyo cyorezo cyari cyaratatse ntabwo cyajyaga kibasha gutoranya ubwoko umuntu aturuka mu waba umuzungu waba umwirabura waba umuyapani ntabwo cyabasha gutoranya urwego urimo ntabwo cyatoranyaga kuri class yawe waba uri wo mu rwego rwo hejuru ibyiciro mbega waba uri umukire uri umukene icyo cyorezo cyaragutwaraga niko n'urupfu rumeze. Mr. Danielson, the plantation owner, was forever changed upon the passing of his beloved wife. Nyakubahwa Danielson wari umukire wari ufite mbega iyo mirimo yose bahingagamo ikawa niwe wayimwenyewe yarayoboye imirimo bahingagamo ikawa ati yaje guhindurwa n'urupfu rw'umugore we wari umaze kwicwa n'icyo cyorezo. That very sad day, kuri uwo munsi became the guardian of Miss Grace. Yesu atangira kuba umurinzi wa Grace umwana witwaga Grace. And so 2 children from very different worlds were both left without their mothers. Katorore akana umunsi mu mwaka wishwe n'icyorezo hari n'undi mwana wo mu bakire nawe wari wishwe n'icyorezo urupfu nicyo cyiza ndukundira ntirurobanura niyo mpamvu twatangiye filime batubwira ati tubaho ubuzima bumwe uhitamo kubaho wishimye cyangwa urira n'akazi kawe nta bundi buzima uzongezwa ngo uko warize cyane ngo wababaye ngo wumve ngo Imana izakongeza ubundi buzima reka tubaho ubuzima bumwe. Barakwereka umwana bamaze gutwara amabi bagiye kumushyingura akana kari kakiri gatonya kafashe inzira kariruka. Lion Potter uyu ni uwaza gutwara imirambo barakwereka batwaye imirambo akana karakurikira kari kakiri gato n'akana kari mama wako yirira kareze kabaho mu bwihisho nta wundi muyapani uziko kano kana kabaho kugira ngo hatagira umuyapani umenya ko kano kana kanabaho bitewe nuko uyu mwana wabaga ari icyotara buriya rero abantu bagifite nyine ibintu by'ivangura kumva ko umuyapani yabyaranye n'umuzungu umuyapani akumva ni umuvumo mu gihe we yumva wabyaranye n'umuzungu wumva ari ishema nyine biterwa wapi abayapani bumva ari umuvumo ariko umwana mwabyenga bari ikivume ariko nyine iyo ari imyumvire ya kera abantu bataramenya inzira y'ukuri ariko ubu mwamenye ukuri mbasobanurira ko ibintu buriya yaba umuzungu yaba umwirabura yaba ubuhe bwoko ibyo ntabwo ari ngombwa buriya rero niyo mpamvu mbabwira nti byaramenyekanye kari njye nzira y'ukuri n'ubugingo igomba kubabwira iki ukuri kose byaramenyekanye. Barakwereka abayapani bari hakurino bakoraga mu mirima ngo kino kirwa cyeraga ikawa nyinshi akana karakurikiye kisanga hakurino aka kana kabayeho mu bwihisho mama waka gahisha nk'ikimanyi nk'icyotara kagombaga kubaho mu bwihisho. Abayapani bagenzi bako baravuga ati umwana babyaranye n'umuzungu ni umuvumo yadutera n'inyatsi akana dore ngaka bakabyaranye n'umuzungu nakotara nuko mvu umetisi ariko umetisi buriya akenshi akunze kuba ari umwirabura wabyaranye n'umuzungu iyo umuzungu yabyaranye n'umuntu wo muri Aziya ntabwo babikira metisi ari kundi kuntu babyita reka nze mite mbibabwiye uzi ibintu nzi Arafati nawe buriya ngo ni icyotara cy'umunyamurenge n'umucyarya n'umuganda okay nawe ni back is running for grace bimeze bite nuko dutangiye barakwereka ya mirambo bayizanye hano hari isanduku y'aho mukecuru mu bakire wapfuye ngo n'umugore w'umukire w'inawe ufite imirima yose bita Danielson ari mu isanduku mama waka kana bamushyize mu musamba ahantu mu kigare mu bitambaro ariko n'ubundi mwese mwapfuye mumva ntago abamo VIP wapi umwana yakurikiye umurambo wa mama we yaje yiruka mumwiriraho bize ngo uyu mwana yavutse yiruka yasanze mama ahantu bamushyize mama we nawe yari umuhinzi ikora mu ikawa akura umudari wa mama we ajye byibura wo mwibukiro n'akana gato. We shouldn't be near that body. Ntabwo wakegereye uyu murambo ntabwo ari ibintu byiza uyu murambo ufite icyorezo uyu mwana washobora kwandura icyorezo kana kariruka. Katorore n'abantu bari bapfuye gusa none hafi ngaho barakwereka hejuru mu nyubako y'abakire utwara imirambo harimo akandi kana kitwaga Grace cyangwa se Grace mama we nawe yari yapfuye kana kari kurunguruka mu idirishya mama wako yari yapfuye bimeze bite Katorore nuko dutangiye filime yacu iza filime z'ubwenge mwantumye barakwereka hakunino hashize iminsi
kubonye kana mu mako yabayeho agahisha k'akabobo dore ngaka mu mujyi mu isenta ubwo ni ukurara ingangi warwana na goriswan abayapani benshi babaga inama bakora imirima vano wakimanyiwe kakurikiwe vano abayapani bakabonaga nk'agatera mwaku umwana w'ikimaye cyangwa se w'icyotara w'akametisi bamubonaga nk'umufumo kandi batangira kwiruka dore ukuntu abayapani bakareba bakabonaga nk'umufumo nk'akabatera n'inyatsi n'agashingwe umwana ari bakurino katorore arareba icyo kurya akamira amazi n'amafaranga afite abona abandi bana none se mbiririre abona abandi bana afite ukuntu bafata ibiporezo babibika umwana avayo hano aza ku murongo naho bagurira kuri botike bagurira icyo kurya abandi baranagaye ibiceri ugafata irindazi we nta mafaranga afite inyeri utuntu tw'inyeri nka 5 tutagura n'ifaranga rimwe iyo wanangirikanye ndi magura nimba y'inyeri ba mikidiye karabunamira kanagama inyeri hano gakuramo irindazi rya sengisa kararirya kahita kanacaho papa kino cyana kiratwibye warwana rw'urumetisi rw'urwimanyi vayo hano bagafataga nk'umuvumo kana kararya mu nyice nareye ishyura waruzinga umwana baramukubita umva ashobora kuba ari ubundi buryo wari waje gutabara avuze ati hari ubundi buryo ndakeka iby'uyu mwana yariye aya mafaranga ari bubyishyura umugabo waje kumutabara yatabaye akana abana bari gukubitira irindazi ry'ijana ariko si irindazi gusa ubwo bari barimo no kukanga nk'abayapani bavuga ati urwana rwavutse kuri inde ruri kudusebya tuzadutera n'umuvumo umugabo yasigaye n'umutabaye umwana katorore n'akana gato umwana akomeza kuba imbobo I sailed 2,500 miles at my own expense. nagenze hafi mayiri 2,500 Mountain. Now you're telling me I'm only going to be making half of what was agreed upon. none murashaka kumbwira ngo murama kimwe cya kabiri cy'ibyo twari twumvikanye. I'd like to speak to Mr. Danielson. Genda shaka kubana na Danielson ngo niwe wari nyiri iyi mirimo wa mukire. Speak for him. Ni njyewe foreman we ninjye umuvugira. Coffee market drives everything here. Right now the whole mountain is in the middle of cutbacks. Muri iyi minsi isoko ntabwo riri kugenda neza bitewe n'abahinzi bacu benshi bagiye barwara kera cyorezo bagapfa abayapani. A month. Birasaba utegereza ukwezi. Nigasani uyu mugabo yaraje kukirwa musaba gutegereza ukwezi. Everything I had getting here. Ibintu byose nifite bisa nkaho nabicuruje kugira ngo ngire hano cyase nabyangije. Many to the plague including Mrs. Danielson. Abakozi benshi bacu bapfuye harimo n'umugore wa mabuje bitaga Mrs. Danielson nawe yapfuye umugore wa boss. And some store credit. Mugabo. Alright. Sawa. Look, just pay me what you can for me. Okay, no munyishire mbwa basi mwabasha kubona ntari bimbe negereje ukwezi. Ati mwishire make. Ntago nifuza kwita nsubire nona. Numugabo waruje kukirwa. The accommodations aren't what you're used to. Nibuze kora cyangwa se accommodation yawe ntago imeze nkaho wari usanzwe umenyereye kurara tu. Mbega abantu bagiye kumuraza hihanganire. Ngo ntago ameze wenda nkamenyereye kurara bamupakiye mu kigari agiye kuguma kuri iki kirwa rasikagena nahita subirayo ariko ageze ku kirwa sanga bitameze neza. Uko acodore rwa rwana ruringanje. Ni rwa rwana abantu bose barubona nk'umuvumo tu. Bimeze nk'umuvumo ariko zikunyura abantu bakubona nk'umuvumo. Nubwo ati umuntu akwegereye ahura n'inyatsi uriya mwana afite umuvumo afite inyatsi. Iyo mivumo yayiraswe na basekuru kiba ari ikibazo katurore. Umugabo dore bamuzanye kurara. Bambwiye atanu ugiye kurara uhihanganire yinjiye mu kavumo. N'umugabo turakavuma bamuzanye kurara mu nta buriri nta hantu ho kurara aho ni yagiye kurara reba ari kantu bamuzanye mwitongo. Reba abantu bamuzanye mwitongo. Jejejeje. Kurabwiye rero. Kanopi dorubwirero bamuhaye. Umugabo yarumiwe gusa. Kabo wamaye ako kantu gatonya hano tugakora umuti hano. This place is a dump. How am I supposed to get back to town? None sinasubira mu mujyi gute utega igare. Nawe ndebera igare ari busubireyo. Gaturure. Mugabo ukora aho ngakana ari kuvuga ngo araye ahantu habi hari umwana uraye ingangi. Umugabo bwarakeye afata inzira akomeza avure
ni muri uyu mujyi katorori we yaje nk'umuganga hano yari azi ko ari wita asubirayo ariko amafaranga ye ntiyabonetse bizinesi ntigenda neza Mama la sala. Morning, Doc. Morning, man. bite muganga bite de nemeye wina Fine. Not too happy with the stench of my new place. ahantu mwandaje nabikira ndashaka ukuntu hatunganye What's with that kid? ariko uriya mwana afite ikihe kibazo yabonye ka kana ubwa kabiri akabonye I don't know. ntabwo mbizi He just showed up out of nowhere. nta minsi ishize uriya mwana tutazana turutse tubona ari hano muri uyu mujyi waje avuga icyenya Espanye Isha. Isha It's a lucky day. His wife is sick. Right? mwana umunsi w'amahirwe muganga nibwo kigeri na hano hari umurwayi umugabo afite umurwayi Some of these folks, they need convincing when it comes to modern medicine. ati bano bayapani rero biba bigoye kugira ngo abantu babo bavurisha imiti yadutse abayapani nabo urabazi no miti ya kizungu nyine ntabwo bapfa kuyemera uyu mugabo yaje gutabaza abwira umuganga ati umugore wanjye ararwaye ntabwo ari guhumeka neza ariko baramubwira ati wa muganga nubwo ugiye kuvura akana karabakurikira umenye neza ko bano bayapani badakunda umuntu uzana imiti ya kizungu akana kabomeka bucece uyu yaje kuvura ngo abayapani ariko ntibemera imiti ya kizungu ngo bisaba ubanze ubibumvishe neza ko iyo miti iri bukore muzanye hano tashan ucanshanshe kirimi ntabwo nyumva muganga aza gupima My lord. nyagasani Is that the thing that better? kiriya nicyo kinyamaswa cyamurumye kumbera ikinyamaswa cyenda kumera nk'ikiyoka cyamuriye yarabibona ni umuganga cya cyana kiza kurunguruka kura y'inshinge abayapani ntabwo bakunda imiti ya kizungu bivura mu buryo bwabo It's gonna help. It's not enough. uyu urushinge ruraza kumufasha umuyapani urushinge ararumena kandi rwari rugiye kuvura umugore we umugore wanjye baba bamuroze ukamutera urushinge ni nka ba banyarwanda bagifite ubwo bujiji mbese babaye bamuroze ukamutera urushinge akahita apfa Boy, we warwana uyabona rwarwana ni urumetisi rw'umuzungu n'umuyapani come here. we hano warwana I need your help. nkeneye ubufasha bwawe Explain to this man. sobanurira uyu mugabo urwana ruzi ruzi To get an injection. ikiyapani n'icyongereza abayapani banguye umwana ni umumetisi caho Tell him. umugore wawe agiye gupfa nutareka ngo bamuvure va hano warwana nawe uri kumutera umwaka uri kumumagira He wishes me to leave Huckleberry back. ari kuvuga ko ndi icyima cyangwa se ndi icyotara ndi gutera umwaka hano hantu No one like this. My house is the last one off the main road on the left-hand side. wa mwana nukomeza iyi main road cyangwa se uyu muhanda munini uraza kugera mu burasirazuba inzu ihari niwe uri buze gusanga ikindi gikapu kirimo izindi nshinge uhita unzanira izo nshinge banguka yatumye akana cyana gicoye umugabo yarafunga hari abantu bagifite ubujisha kumvaho kugira ngo umurwayi n'umuvuzi imiti ya kizungu yakwemera agapfa uyu guhindukira abona akana yari atumye karirukanse Son, boy. irukanka mwana muto agatumye imiti uyu yarwaje umurwayi we gusa umurwayi ntabwo ameze neza muganga yasigaye hano cyane aratumye kiri hehe arategereje katurore Attaboy. kumbara urwarwa rwageze rutya ruzana ya miti urwana rwarihuse shawe rumuzanira imiti muganga aze kuyivurisha boxi uyu mugabo byagoranye kumwumvisha ko bagiye kuvura umugore we niba abantu bagifite ubujiji byabaye ngombwa ko bamukubita ni nk'abantu bakubwira ngo imana namusengera ibuze kumukiza ngo iyo miti yanyu muyisubizeyo mu kwizera imana irakora ntabwo mwamvurira umuntu baba bakwiye gukubitwa ingumi bagasinzira bakavura umuntu urwana rurareba do ni urunajyuwa do rwana ukuntu ruregereza umugore bamuteye urushinge barebe ko yavurwa bamuteye urushinge atangira guhumeka Patient dying. barwana ukoze umuti pe
u rwanda ruzi ikiyapani ruzi n'icyongereza. nyiri umugore yanze ari gukomanga, umugore wanjye muri kumwica mumutera inshinge, baba bamuroze se. u rwanda yaje kuruhemba umwembe. Fata sha. Okay. Mwana muto. What's your name? Witwa nde? Your name. Witwa I know nde? what to call you. Joe. Nitwa Joe. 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 Joseph? Joseph? Just Joe. Oya, njye nitwa Joe, ntabwo nakwitiranwa na nshuti Joseph, nitwa Joe gusa. Joe. Okay. All this mountain climbing is making me hungry. Shaka kuzamuka uyu musozi byatumye nsonza. Okay, we go back to town and get something to eat. Murabyumva gute dusubira mu mujyi tugashaka icyo kurya, u Rwanda rubyumva vuba. Uyu mugabo nawe muganga icyo gihe na ambulance z'abagabo cyangwa imodoka yarabonye agatandiboye, atukomezanya n'umutandiboye we. N'u Rwanda ruto akomezanya n'agatandiboye n'akayede. She's gonna make it. Baje hakuri no. Thanks to this little youngster right here. Wa mugabo turamuvuye arakiza, ariko ibi byose turabikesha uyu mwana muto. Niwe wihusazana imiti. Kid, Mwana muto. why don't you tell us where you're from? Yesu turukaye kuki utatubwiye? Help you. Tukagufasha. Abatungira ukaboko misozi. The mountain? Mu misozi yego. Where's your parents? Ababyeyi bawe ni bande? Mother? Mama wawe na so. Yumva icyongereza n'ikiyapani. Akuramo umukufi. Awuhameya w'umujyi. Mio Watanabe? Mata Netanyahu, uwo ni mama wanjye. Metamahu. High up in the mountains on the other side of the valley. She picked alone, was a bit of a recluse. Uwo mugore turamuzi mu uyu mwana yabaga wenyine, ntabwo twari tuzi ko afite umwana, mbega yabaga mu misozi yazaga guca ikawa ari wenyine. Wibuka uwo mugore yishaga uyu mwana kuko uyu mwana yari mubyaranye n'umuzungu, kandi kubyara n'umuzungu byabaga ari umuvumo, ni ikibazo. Kid you all this time? Why would she do that? Umwana kumureba nta cyorezo yarwaye, ni muzima. Because she's probably a bastard. Uyu mwana ashobora kuba ari ikinyendaro, niyo mpamvu mama yamuhishaga. Only, and now he's a half-full boy. Ikindi kandi ni umumetisi cyangwa se n'icyotara, niyo mpamvu babo bamuhisha. I really wish people would stop using that word. Ndakeka abantu bakagombye kurikira gukoresha iryo jambo nk'ikinyendaro. Umwana. Family in the mainland would take you. I'm gonna guess. Kamfore. Boat needs when? A month? Kana. Kid, come on. Urabizi uyu mwana ngiye kumwitwarira, twikoranire twibanire. Dore umuganga wavuraga inaha nta ambulance agira, nta muntu atumagira, yahise yifatira akana. Nawe nibwo yari akigera inaha, yahise yifatira akana hano kakametisi kakotara. Ati wa mwana ngwino twijyanire twikoranire. Akana nawe kabaye agatandiboyi gutyo, kinjiye muri kariyeri y'ubutandiboyi. Bimeze bite? Hari abakobwa bazatege muko winjiye muri kariyeri y'ininja ryari? Maze nk'imyaka 5 ndiye ninja. Iyi kariyeri umugabo yazanye umwana akora ino, ati maze imyaka 5 mburira mu myotsi ndiye ninja, ntera n'inyenyeri. Yamuzanye akora ino. Turi nakana gato tayari bukabaye agatandiboyi. Mva amagambo nuko tutangiye filime yacu, ndetse n'iza filime mwantumye byaramenyekanye. Umwana kugeraho yasanze ari dictionary y'icyongereza n'ikiyapani, ku buryo umwana byamworohera kuba yamenya ikiyapani. Iyo usomye biraza rega. Ikibazo mufite ubunebwe, ntimugisoma, musome ninja, mugasoma n'amacupa, ntimugishaka gusoma ibitabo. Kumwe n'akana karakubiswe karanutse, n'uburyo kaba kifata, ubona ari akagabo. That's your mother? Uwo ni mama wawe? Murebe neza ahubwo tukoraho. Karanutse si yarakabihiye. I've lost family. Nanjye nabuze umuryango wanjye, buno yari afite nk'umugore n'abana arababura. It's a terrible thing. Ni ikintu kibi cyane kubura umuryango. But you gotta keep on going, right? Ariko tugomba gukomeza tukajya mbere mwana. Ntabwo wiheba. I'll be outside. Ngiye kuba ngiye hanze mwana muto, nawe ukomeze ujye mbere tu. Katurori. N'abahingaga ikawa barakwereka muganga yakomeje kugenda avura, ndetse akajyana n'umutandiboyi wa kana niko kamuyoboraga, karitsiye karashona n'akaji gato. Barakwereka abayapani ariko barakangaga. Hano abayapani benshi urabona kino kirwa cya Hawaii cyegeranye n'Ubuyapani, ni mu burengerazuba bwa Amerika.
usanga nyine Hawaii yegeranye n'Ubuyapani, ni hafi cyane ukwambuka amazi gato tugera mu Buyapani. Family's hard at work. You can call me Doc. And this is Joe. Mwabana mwe mujye munyita Doc, ndi muganga, uyu ni Joe. Nta muhungu w'umwana atadutera umwaka. Wibuka uyu mwana Abayapani baramwanga kubera ari ikimanyi, babona gatera umwaka. Burana Gabi wo kubishenge nkeka kashobora kuba yakora ibyo bintu. Gabi burana natera umwaka. Njya mbikeka nabyo. Yaje muri studio yanjye hari ukuntu amashusho atagaragara neza. Munyumve. Hello? I'm the new doctor for the plantation. Ninjye muganga mushashiye kujuvura abantu bakora muri imirima. To introduce myself. Reka manze mbibwire. Translate, please. Basobanuri. Louder. Igitona cyiza sobanura. Mwana atangira gukora akazi k'akaroke. Mwaramutse? Mwihangane ko ngiye kubibwira ndi hejuru mwe muri hasi urwana rwongeramo n'ibyarwo rurabeshya. Introduction, but I have a bad back from the war. Mwihangane ko ngiye kubasobanura ariko ngiye ntago ndibuze kunama sindi no gufunga rasa. Mumubabarire ko atabasha kubunamira umugongo uri kumuryango abasuhuza Abayapani basuhuza ubunamiye. Okay. Now, if any of you or your loved ones umwe muri mwe barwara or get hurt, cyangwa komereka, you just see Joe. ajya banzanyira kuri uyu mwana Joe nawe ahitaza nsobanurira indwara urwaye. Nuzagira urwara muri mwe, uzarwara azabanzanyire kuri njye ninjye nzira y'ukuri bageza kuri uyu muganga. Urwana rurikina. Norubaho. Reka tubashimire urwana rurabunamira uyu muzungu ntago yakunamira Abayapani wunamira gute umuntu uti. Nibibaho. Uhitubwira ati nge twe turwaye umugongo ntago twunamira abana. Abayapani basuhuza wunamye. Nge byambayeho murana minister w'Ubuyapani ukomeye cyane mbona aranyunamiye. Ngira isoni n'ukuri byambayeho. Buriya muri kumva ari nk'imikino ariko biriya bintu biteye isoni. Uyu mugabo ntago yakunamira. Barakwereka twatwana tubiri kakara kari kapfuje mu wako kahuye na ka Joe. Burapeperana n'ubwana butakana karinda kanagwa hano karobye. Warobye nayobye. Uyu akana ko karobye kakiri gato ubu ni gakorane kazanga nshuti Joseph. You know, Joe, you seem pretty smitten. Karakana wanyene keza. Man's pretty daughter. Uriya mugabo agira abana beza. These girls get prettier and prettier. Abakobwa uko bakora bagenda baba beza bakarushaho kuba beza. Umva amagambo. The prettier they get. Uko abakobwa barushaho kuba beza, Crazier they get. the crazier they get niko barushaho no gusara. Umvisha amagambo. Abakobwa beza amagambo ndayabatuye. Ngo abakobwa bakiri bato bari beza. Uko bagenda barushaho kuba beza niko bagenda barushaho no kuba basazi. Babininja. Niyo magambo mu yandi magambo yavuze. Murabibonye. Genda nabwiye ngo nago nyatsobanura filime ngo nongeremo ibintu byanjye. Barakurikashize imyaka 10 biriya bintu bimaze kuba. Kadukomeza filime yacu. Time flies like an arrow. Ati gihe cyihuta cyangwa se kikaguruka nk'umwambi. So did the disease that plagued our island. And under the guidance of Doc, a former outcast grew into a young man. Ati uko cyagiye cyicyorese cyari cyaraje kigatuma abantu bagira mu urwango cyangwa abantu benshi bagapfa. Atwara umwana muto wafatwaga nka outcast cyangwa se nk'igicibwa. Uwo mwana muto yaje gukura abo musore wijigija. Dore nguyu wa mwana bagiye bavuga ngo a friendly rivalry grew between Taki, the driver, and ati uwo mwana uko yaje gukura ko yaje kugirana guhangana kw'inshuti. Ati yaje kugirana guhangana n'inshuti ye yitwaga Gabi wo kubishuhe. Gabi wo kubishuhe yari afite amafarasi ariko yahoraga ahanganye n'uyu mwana kuko uyu mwana yakuze yiruka muganga yamutumye imiti akagenda yiruka. Sasa Gabi we yabaga agendera ku mafarasi. Gabi wo kubishuhe kubikeri katururi bagasiganwa. Ni kwagwangana nk'inshuti apana kwagwangana nyivuga ngo ari mu rwango no gwemukirana kumvuga ati mani sinkurenze G nanjye ndakurenze G nta rwango rurimo kumwumva bwabwana ubwira ati mwabwana mwerega ninjye ngombwa abibigwari bibifura bakarakara ariko ninjye ngombwa ariko aba maji babumva nta mutima mubi batangira gusiganwa gutyo bimeze bite bimeze bite umwana yeruka agasika amafarasi agaca inzira za bugufi amafarasi bayihuta cyane mu nceni nk'imodoka urwana ariko nanone ku gitsi cyarwo ugasiga Gabi yo kubikeri urwana katurore mwana akagera gutya akinjira ishyamba none yari akuriye arahazi uyu ni wa mwana twatangiranye bamwita Joe ryonyine ni Umuyapani akaba n'umuzungu icyarimwe n'icyotara babita icyotara. Umwana muto yaje gukura abo musore wijigija nanjye ubona baye umugabo w'igikwerere dore ngaranyura kuri kanopi waka mama we dore ngo kuri kanopi erega ntacyo naza
baramuzanira umwana acaho yihuta. Bimeze bite? Bimeze bite? Mwana cano cyana cyarihutaga ku kirenge cye ngo bahoraga banganya n'inshuti ye bitaga Gabe wo ku bikeri. Abaturage ngo bose babaga bategereje barene indi buze kuba uwa mbere. Uyu mwana yakuze abaturage batangiye bamwanga, bagera baramukunda bitewe n'uko muganga yamutumaga ndetse akabangukana imiti. Iyo miti ikavura abaturage. Rega buriya abantu bakwanga bataramenya ngo bimeze bite. Se nk'ubwange wanyanga nushake. Uko umwana yabaga uwa mbere barakwerekana umukobwa wumvisha inzogera ivuze aratsikira. Aratsikira n'umukobwa wo mu gikoma cyava kawe n'umwana wo mu bakire dore barebera muri etage hejuru mu magorofa. Ariko n'ubundi nakurama kudapfa. Uri umuntu utuye mu igorofa atiyubakiye abarutwa n'utuye muri nyakatsi yiyubakiye. Niko gahunda y'umunsi bimeze. Uri umuntu utuye mu igorofa atiyubakiye nta nubwo utuye muri nyakatsi yiyubakiye muba mugomba kuvuga n'ubumurenze ugomba no kumurebera kure. Bwatuye ntago wanansuhuza wakantu. Set in motion a series of events that would change our little town. Uwo musore ndetse n'umwana wo mu bakire cyane umwana wa Danielson witwa Grace ngo byatangiye gahoro gahoro ngo ndetse ntabwo twakiye ko byari bigiye guhindura umujyi wacu. No. Umwana w'umukene wa mwana bita Grace dore ngo yaje gukura. Umukobwa gusa yavunitse. Bwarakeye. Hakurino hari uruganda rwafashwe n'inkongi. Wibuke hano habaga uruganda rukora ikawa rwari rwafashwe n'inkongi. Kotsi ni mwinshi. Dore wa mukirenge kwa Danielson niwe nyiri uruganda niwe nyiri imirima yose. Yakorera kumwe n'Umuyapani. Imashini zacu zimwe na zimwe ntabwo ziri gukora zahiriyemo zapfuye. Imashini zose turaza kuzigura. We could sell the cinema. The cinema has a broken projector. Nose ntabwo turibuze kujya kureba sinema. Ati yaraberekaniraga sinema naho ibyuma byapfuye. Yego uyu mujyi wari wazanye uyu mugabo kandi we mukire waho. Akomeza on Danielson. Ngabo papa usanga yaritwaga nka Daniel. Is the right? Nyakwa umukobwa wawe yavunitse. Exactly necessary for sprained ankle. I mean, Dr. Lawrence. He could come to the house. Dukeneye Dr. Lawrence kugira ngo azafure umwana wacu. Umwana wawe yavunitse. Umugore aragakakana ka Grace. Grace yibuke yagiye kurangarira umuhungu aravunika. Yavunitse muri cheville. Oh, please. Miss Grace also has a slight fever. Maybe just the ankle. A fever? Umukobwa afite n'umuriro ntago ari ukuvunika gusa. Take certain precautions for the examination. Ndakeka dukeneye ko baza bakamusuzuma bakamuvura. Birabyumva. Fine. Sawa. Mwana wamuvure. Mwaramutse. Miss Grace has hurt her ankle. May the doctor... Madame Grace yakomeretse se mabuja Grace yakomeretse. Yavunitse muri cheville. Doctors left for Hilo. Ikibazo muganga boss nawe hari Lawrence wibuke uyu musore nawe yakoreraga muganga niwe wamutumaga yari nk'umutande boyo cyase umuyede. I see. Ndabyumva. We will just have to wait until the... Ubwo turategereza muganga wa nyawagaruka iyo yari umuyede wa muganga. Wait. Everett. I am very qualified to tend to such emergencies. Ibintu nk'ibyo ngibyo byihutirwa nanjye nabasha kubivura. Doc has been training me for many years. Muganga amaze imyaka myinshi anuze buko uyu mwana yakuranye na muganga iyo ukuranye n'umuganga nawe umenya ibintu byinshi. Usikubuka boy nshobora kugenda akabasobanurira amaze kumenya kongereza n'agafaransa. Oh, okay. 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 Sawa. I'm gonna get my bag. Reka mbanduza n'igikapu cyanjye noneho kimitinze njye kuvura uwo mwana. Umwana wo mu kirere yavunitse kandi ngo bafite n'umuriro bagomba kujya kumuvura. Icyabandi kuko muganga batarahari kandi ari wavuraga. Ugaruke muri Hilo Town mu mujyi waho mu Center. Integrity guidelines are in place to discourage interracial adoption. Now, akwereka muganga yari yagiye. The lack of muganga yari yagize yarashikwa icyangombwa. Thanks. Might I suggest you reach out? Muri cabinet d'avocat je kureba ukuntu umwana yamwadobuta mu buryo bw'unyuze mu mategeko. Wa mwana bari bamaze imyaka babanigira mu 10. Yaramwa amurera. Ari kugira ngo bamwandiko amwitirirwe yitwa umwana mu mategeko. Ariko ntabwo byari byoroshye. For years. Ura mwana tubanye imyaka. Give him some sort of legal standing.
agira ngo uriya mwana we mumwemere mu mategeko yitwa umwana wanjye ko ari umwana w'umuzungu mu izina ryanjye yitirirwe njye. And to do everything within my power to make that happen. Ndetse ngomba gukora igishoboka cyose imbaraga zanjye kugira ngo ibyo bintu bibi uriya mwana mwandikweho yitwa umwana we. I suppose we could appeal to the Child Welfare League in Honolulu. You'll have to cover the cost of the trip, my expenses, a fee to prioritize this case. Urumva bizatwara igihe kinini kujya muri mainland, nkatwaraho nzatega nzakoresha amafaranga menshi kugira ngo uriya mwana nkubarize niba byakunda uyamuha amafaranga. This is everything I've got. Aya niyo mafaranga yose nari mfite. Arashaka kwiyandika uriya mwana byitwe ko ari umwana we mu mategeko apana kumurera nk'ureza imbobo. Bana Rafati nubwo murera ntaganya nditseho. Barakaye kuyu. Kono ufite akana kakabobo wirerera. Barakwereka yaje kuvura umwana mu gikoma cy'avoka witwaga Glace. Ndagenda kurikira filime. Yaje kumuvura. Uyu nawe n'undi mwana bangana kandi umwana yica akanyoni bangana. Yaje akora ino. Bivuze ngo yaje kuvura akanyoni bangana. Katurori. Kazako nino. Ni mu gikoma cy'avoka ni mu bakire. Byaje guca muri kubamaze. Erega buri muntu akabukanga ngo n'umukire. Igihumbi cyawe kiba kiruta miliyoni y'umuntu iri kuri konti itakugaburira waburaye. Rero ntukubahe umuntu ngo n'umukire ari icyo umwubahiye gusa. Dore mu gikoma cy'avoka. Baba bari gukorpa ku buryo bw'abagira ukagira n'ubwoba arabanza kanda kuri soni. Igihumbi cyawe kiruta miliyari y'umuntu iri kuri konti kuko iyo miliyari ye ntiyagusayidira ariko icyo gihumbi cyawe cyagusayidira. Rero ujya wubaha wewe ubwawe n'icyo gihumbi cyawe kurusha kuba uwo mukire nta kindi uri bumukureho. Akareka. Ariko mu ntinye ngende umukire mu ntinye simbiteje. Yinjiramo hano do afite n'ubwoba n'amasogisi yarumva yakuramo amasogisi nawe menya yanduye. She can't walk. Son, umwana yavunitse. The young man has been learning under Doc for years. Uriya mwana uje kuvura yitwa John amaze iminsi yigira kuri uriya muganga wavuraga nawe azi kuvura. Sasa umukire urumva umwana atavurwa n'umwana w'umustajeri wigiye ngo kundi muganga udafite uburambe. Agakobwa kari kumviriza ni ka Grace cyase Glace. Baramuritse apfe kwinjira vure wese ko muganga mukuru adahari. I'm sorry, but ubuze icyo ashaka afata icyo abonye nyine babuze muganga bashakaga bapfa gufata icyo babonye. Icyo babonye ni ururwana rumaze iminsi iri kumwe na muganga wenda ruzira rurwane ku mukobwa wabo bareko rwamuvura. Rwicara se rufite n'ubwoba. Ha bakire se shaho. Aha. Abakozi baracyari guhekenya sima. Katorore. Anicaye yanafitemo n'ubwoba izingagari. Bazana ry'abandi ryinjiye mu gikoma cy'avoka n'ubwa mbere. Dore umukire Danielson. Mukomere mubyeyi mukomere. Due to the exceptional circumstances, Shanarengere ku mamengera asanzwe mbega akoze ibintu bitari bisanzwe. to my daughter's pain. Reka byibura turebe ko buribwo umukobwa wanjye afite wabugabanya wagahungu. Wakana we. Bagomba no kubanza bakakwambika ku mazuru haba rero n'ibiri birwara urwaye byaba gripe byaba bya sinezite udahumekera umwana wacu kamwandusa. Udahumekera no mu nzu yacu kadusigira ibirwara nago twabizera. Ibaza ariko mu gikoma cy'avoka. Musore kureba hano. Musore muto. Aje kuvura. Aje kuvura umukobwa wa boss bashyizeho inzitiramibu. Mu gihe mu kigo cy'U19 inzitiramibu zabaga zitunzwe n'umugabo umwe zigasiba undi. Nukuvura akaguru nago umwana wo mu bakire wemerewe kumureba ariko nk'ibandi nk'umurara nk'iji yanyujijemo ijisho abanza areba umuntu agiye kuvura abona nakuki bangana kandi umwana yica akanyoni bangana. Basoraga akaguru konyine akaba ari kuvura utareba n'isura y'uwo wavuye. Uyu mwana yabaga amufashwe nk'igikomangoma akazi nago ugomba kumureba ariko nk'iji akanyuzamo akareba aza kumuvura kumbe ni mwebwe. Aza kumuvura okay abonye kuki bidatinze umwana yaramuvuye. Byaramenyekanye ibandiri huye nakuki komeje ariko kukira ko karobye mbega iji iji mugano no mwasohoka mugatabwo mumaze gukora akazi kabazanye umwana caho wa muganga wamureze twa Lawrence mbega umuganga wambonye ndiji byaramenyekanye no ndiji niko umusore yasohotse avuga. Buddy, without me being present. You jeopardize your entire future. Warwana hazaza wahangije umwana yatashye bari kumutuka. Wrong. Wibeshye. Muganga yatashye aramutuka.
Danielson's daughter. uriya yari umukobwa wa Danielson wagiye kuvura ukamuvura ibintu bidashoboka muvuye nabi. You leave town for a couple days. It was just a sprained ankle, Doc. ariko muganga yari yakomye yari yavunitse gusa muri cheville n'ibintu byoroshye kuba nabivura. You thought you were doing the right thing. we watekereje ko wakoraga ibintu bya nyabyo. I didn't think you were ready. ariko njye ntabwo nari niteguye ko igihe cyawe cyo kuvura cyari cyagera. You're ready. ntabwo igihe kiragera njye uzakikubwira. Word to heal. They're bringing in another doctor. none dore bagiye kuzana undi muganga muri uyu mujyi uzajya uvura abantu bitewe n'uko wagiye ukavura nabi. bariya mu bakire bagiye gutuma bazana undi muganga ni Danielson bagiye kuzana undi muganga uzajya uvura. u Rwanda rurababara rurikubita. bagiye kuzana undi muganga. uyu kandi wari umuganga wari umaze imyaka 10 akorera inaha. ashyiraho akaririmbo ndetse ashyiraho na ka leta ba selectionné yumva akarimbo ka King Lewis. tugaruke hano. Let you in this place. They've never let me near this church. ariko barwana ubundi biranatangaje kuba barakoretse ukinjira mu rugo rw'abakire. uzikona n'ubu nari narinjira muri urugo rw'abakire sha. uru ni urugo rw'umuyobozi w'ina. rwa rwinjiyemo mbere ya muganga yaje rwambitse neza mbere rwinjiye rwambaye ubutishati na za wangire rwambaye nk'iji. yaroza rero rwambaye ariko ribanza utibeze n'ishati ariko bagire ngo turabahamye bayihufa babone ko dufite discipline tutarindise. Still mad at you. warwana n'ubundi acyakurakari byibuke. waje kuvura tutari kumwe. rwana rwinjiza baje kuvura ahantu mu bakire baza bafiteyo n'ubwoba. umugabo aragiye akicara gukora amafaranga yo kuburyo yahuye n'abantu batarayakorera bagira ubwoba kabwa ariko yagiye ikuzimu yagiye sikemura n'abana haseruke ugiye kuzimu ni kubera none si ikofi ugenda nimeze nka bibiri wararambura biriya ngo urebe uko ni kofi yo nyirambuye ibimeze. Mrs. Danielson. ni ibipaje byinshi. n'urwo rwarimo umukecuru ureba gutyo. baje kureba umwana wo mu bakire baje kumuvura. umukobwa yumvisha abantu baje ariruka asa nk'akiri ari muzima mo ntago arembye ajya mu buriri. Shiramon. Is Mr. Danielson? nyakwa Danielson rero. Based elsewhere. nawe hari yagiye. Directions, however. ariko mugomba kuvura. barabanza barabazirika mudahumekera ku mukobwa wacu mukamwanduza. ingagari. Oh, young lady. mukobwa muto. How's that leg of yours? akaguru kawe kameze gate. My leg's doing a bit better, but now my stomach's not feeling. akaguru kanjye kameze neza kasa nka koroherwa ahubwo mu nda niwe ari kurya bigaragara ko umwana yakoze umuti yavuye. ahubwo mu nda niwe ari ikibazo uyu mukobwa nimba abeshya nimba ari ibyo. I think, Doc, something going around. I'm sorry. How shall we proceed then? Is none it dukomeze tumuvure gute. to see or... I'm sorry, Miss. uyu mugabo nawe nk'iji yakoramo ibitambaro byanyu biri kumeza umwuka ndi umuganga wa. mwimenyera. ntuyakuramo. ariko yarobye yewe gakanopi wakawi. Now. no. Let's have a look at that ankle. reka tubanze turebe umukobwa ameze ate. weza kureba akaguru reba urwana ejo rwaje kuvura nimba rwarakoze umuti neza. akaguru ntabwo kari kavunitse ni muri sheferi hari yagize akabazo gato gutsikira. How's it feel to do that? Still a bit painful. uburibwe bwagabanutse ariko agakobwa nako karangariye umuganga ukina mbega umwana wiza akiri muto. yarabibona rwana rwa yewe gakano. Joe yarangaye. Joe ba Joe bose nimba ari kureba bare na Joseph. Joe karame. cyarobye n'urwana ruto. muganga rureka ruvura arebe nimba rwaramenye kuvura. ruri muri stage. Vomiting or diarrhea. waba warutse cyangwa wagize diare. oya gutyo nkubwiye nta kintu nongeyeho. You would pull out your wrists. wampa akaboko kawe. I'm gonna check your pulse. nkumva umutsi noneho nimba uri gutera neza. amuha akaboko ke. amuha akaboko umukobwa. nakwereka nimba ndi gusobanura filime byaramenyekanye nta jambo nongeraho. izi ndimi iyo nzumva mba ndusha uko numva ikinyarwanda. ibyo ubona aramwumva. byaramenyekanye n'ingerambo. aramwumva. Yes, of course. nazana ese umusore kuvura yarobye yaranga ariko umwana muto umeze neza. zana icyana kimaze iminsi kikorana n'uyu muganga nacyo kimaze kubimenya. fata kano. Yes. So I'm placing this under your tongue. kano ngiye kugashyira mu kanwa kawe cyangwa se munsi y'ururimi uko bishaka ubivuga uko. rupetivaye byaramenyekanye.
akanye ashyiramo akantu mu kanwa gapima ubushyuhe yumva umuriro bimeze bite ese nyine turategereza akanya yarobye ariko ururwana ubu none uzabasha kuvura abantu ukabona urugero ku barwayi yaje kuvura akanyoni bangana yewe gakanopi akanya karahagije akuramo byiza reba umubwiriza She has no temperature. bisa nkaho uyu mukobwa nta muriro afite ameze neza Dead. No fever. cyabuze imyifato cyarangariye umukobwa kugira ngo kimuvure Or nerves. bisa nkaho afite akantu k'umutwe kari kumurya gatonya nicyo kibazo mbona Maybe we can give her? tumuhe iki Maybe we can give her some herbs? tumuhe ibintu by'ibyatsi by'imiti Basil. tumuhe basil Give her some basil. uyu mugore ati ko tumuhe basil ni ibyatsi ni ubwoko bw'ibyatsi nyine buvura Turn these leaves into a tea. bino bibabi mubishyire mu cyayi cye Add ginger root. mwongeremo na ginger harya niyo tangawize ndakeka mumuhe na tangawize muvangemo Miss Hannah. ariko cyarangaye dododo sa murakoze ariko agakobwa nako karanga mbega umuganga ukiri muto akabwa bakunda umuntu urenze isi uyize ryari ni nk'iyo bambonye buriya rero muri kumva mugira ngo ndi gisaza ni 19 ndakana gato ariko sha ibintu nzi Rupita rero buno ndaziteje ndashaje mwumveho ndashaje mwumveho ininja iki bacaho n'umwana muganga bari baje kuvura gabi wo kubishuhe rero imana iguha umugisha ugenda baje mu nzira hano umva amagambo none So what? none iki wacyane wari mu biki Confident? wari ufite icyizere You were babbling simple. Okay, that's not really fair, I Doc. saw the way you were looking at the girl. nabonye uburyo bari bagura mukobwa Acting requires focus, emotional self-control. kuba umuganga uba ugomba gukontora amarangamutima yawe ukabasha kuba wibanda ku ndwara uri kuvura ugafokasinga ugakontora amarangamutima ntabwo ukiri umwana icyo cyari cyarobye kiguryiwe ukajya kuvura umukobwa wamurangariye udidimanga nyine ubwo ntabwo ari ubunyamwuga cyana cyarobye muganga yaragitutse bari mu nzira bataha barakwereka baje hakora ino ni kuri ka kavumu biberaho uyu muganga yaje azamara ukwezi hano ariko yahise ahakwamira dore imyaka 10 arayihamaze All right. sawa After you drop off those herbs, meet me at the coffee mill. noneho iyo miti numara kuyitanga kuri rwa rugo uriya mukobwa urwayeho uze kuza duhurire ku ruganda unzaniye indi miti Engage with any of the other family members and stay out of the house. You got it? ndetse nugera muri rwa rugo utanga imiti uhita ugaruka ntugire undi muntu wo muri rwa rugo muhura usibye urera uriya mukobwa And I'll meet you at the coffee mill. noneho turakurira kuri coffee mill ku ruganda rw'ikawa yego On that door. ndasigara hano katururi turacyari kuri Hawaii ni kuri cya kirwa barakwereka umwana we yakoraga nka transport uriya muganga yaramutumaga yarirukaga gusa sasa umwana kugera none icyo yumvishe cyiza hari icyo yumvishe gihuma cyangwa se gisakuza ni ku kirwa hari icyo yumvishe none kureba n'ubwa mbere narabonye imodoka kuri iki kirwa waje wambwira ko kwa Danielson batuyera uramutse ugenda n'amaguru ni nk'iminota 30 ari kubwira umuntu utwaye imodoka warwana wibeshye twe ntabwo tugenda n'amaguru ngo ugenda n'amaguru wagenda iminota 30 ibaza ariko imodoka imaze kugendereka nayo nyisige iriya ni imodoka rumenyereye gusiga amafarasi rusaronze inzira z'ubusamo rurakurikira barwita rwa rundi turaruzi ni rwa jo rurakurikira arebe ko nayitanga hari imodoka ije muri kano gace ntabwo imodoka zari zimenyerewe katurore
nuko dutangiye agafilime kacu. Umwana akurikira ko mu kirari ko umwana ashaka urwana rwirukanga inyuma y'imodoka ruzi kiyari mote imodoka ko yitwa ngo isimi Sakai arakurikira. Mwana kugera hano yabonye imodoka imusigara avuga ati sha burya si buno koko. Yewiga yabonye imodoka yamusiza yirebera kure. Yaramenyereye gusiga amafarasi gusa imodoka y'ibirenze y'ibihumbura. Tugaruye kuri wa muganga. Uyu nayo imodoka yamunyuze arikanga. No, that won't be necessary. We have a real doctor here. Grace. This is Dr. Reyes. He recently moved to Hilo from the mainland. He's here to offer us... Sasa yamaze twitwa muganga Reyes yavuye muri mainland aje kukuvura bikabera twengo bagiye gutuma undi muganga mushya. Why aren't you a true beauty? Mbega umukobwa w'icyuki. Ni umuganga usharakuze. Angana nka papa w'uyu mukobwa. Abakozi hano birirwa bahikinya sima. I would, however, like to check on her again. Uyu mukobwa ira mutima uhewe uraza kumenya neza nagari ngombwa nongere muvure. Ni umuganga uje. That would be lovely. Avurisha imiti ya kizungu igezweho cyane we ni umukira turutse ahantu hazima. Lucky to have such a quality doctor. Ndewe ukorera byiza kuba dufite umuganga w'umuhanga nk'uyu nguyu umuganga wa kijyambere. Urenze. Umwana duriribwa cyagira imodoka rigiye yagire nawe ngazanye imiti. Come on, Mr. Danielson. Mwana mutsenya kwa Danielson. Doc asked me to come back. Nazanye imiti. Herbs for Miss Grace. Yafasha Madame Grace cyangwa se mabuja Grace ni kakana ko mu rugo. Care of a proper physician. Umva twabonye umuganga wanyaye kubuye umuganga ari kunywa amayoga. Orientals and the other laborers. Umva twabonye umuganga wanyawuzi burya avuramo ibyo akora bizi iyo miti yanyu namwe mugende muyinywere. Sawa? Baramwunamira uyu umukozi wo mu rugo. Yacho. It's up to me. Wonderful that you're staying. Muganga vayo. Tweta ko tuvura ariko atari kwibeshyira. Umwana imiti baramwiye ati subira nayo imiti yawe nawe uzagenda uyifuza. Imiti yanyu. Nubwo yeje uziranenge. Mwana caho. Gusa kugera hano yasubije amaso inyuma. Kureba ruguru. Abona wa mwana Grace ari kumureba Grace bitese biti. Uretse gato ni wa mukobwa muri rugo. Uyu nawe arahagarara. Grace y'Urwandiko yamweretse. Uyaseka mahasu reba. Aca hano. Katururi. Kuma umukobwa aravuga ati ku muryango w'inyuma twicatire twiganine. Nubwo makwirukanye. Let's work up an appetite. Yeah. Yaciye ku muryango w'inyuma. Barabaye gushaka ngo apeti. Bari kubyina bashaka apeti. Back this for years. Barahuye ifu y'umwereke n'umwana w'amakire. Look, I brought these for you. Nari nkuzaniye ino miti. Thank you. Wakoze. Come with me. It's okay. Meze sanguine ariko. Sasa inguyu yarebwiye kira cyana. Kize kumuzanira imiti ni cyayi muzana ubwo kibereye mu mukobwa bari kuganira bari iyo hirya. Cyana. Dore ngiki. Umukobwa yamuzanye hano. Kugwa mu bakire. Uyu ni umutandi boy w'umuganga. I'm Joe. Nitwa Joe. I know. Nari mbizi ko ariko witwa. I know. Nanjye nitwa Grace nawe nari mbizi byaramenyekanye. Ehehe. You first. We banza umbwire. What's your favorite part of the island? Kuri iki kirwa dutuyeho ni ahantu ukunda kuburi. Cyangwa se ukunda cyane kurusha andi. Top of the mountain. Nkunda hejuru ugasongera ku musozi. Ngo barahamagara. You should go. Genda bagiye kuza kundeba. N'umwana wo mu bakire uyu ni nyakatsi ni umutandi boy. Funga amaso umusore mbwa ati funga amaso nk'umurara nk'iji. Funga amaso nkwereke baby.
aba rero ntabwo bakunda kwibagirana. Komeza ufunga amaso amwambika karabo. Aba rero bafite tekinike nyinshi, utuntu tworoheje, uturabyo agushyiraho, utuntu tworoheje mu mikoro ye make ukazigera utamwibagirwa mu buzima bwawe bwose. Niji byaramenyekanye kabarara ari uko bakora. Hari business y'utuntu ushaka kuganira na Mr. Danielson. Hari umugabo waje akunda ashaka kuganira na Danielson. Katururi musaza. What is this? Ibi ni iki? Hari ako yamuzaniye. Foreclosure. Hari ako yamuzaniye mu bukira abanza rakariba. Kumbe ni agasopo bank igwa cyangwa se kumenyesha bakubwira bati minsi mike tuzaza guteza cyamona ari byawe. I told you to buy me more time, you stupid man. Nana kubwiye ibintu by'indo akigoryo. I tried, sir. Naragerageje. Exactly as you told me to. Nakoze ibyo wambwiye. I just have to... Sasa papa uyu musaza vayo. Yourself. Mama Danielson. Miss Grace? Madam. What are you doing down here? Oh, I'm just getting a few flowers for her. Nandi kureba turabyo. Umukobwa cyo. Bere kumwe n'umusore hano. Ako uyu mukobwa nta cyamisha. Uyu numurera ni umukozi. Uyu mukobwa yarapfuye. Kumbe kureba bona ya miti bayisizana itamenya ko wa musore yanyuzemo hano tu. My private savings and mortgage my home. Amafaranga yose nari ibiki yose bayatwaye. I too am ruined. Ndetse n'inzu yanjye ubu ngubu bagiye kuyigurisha nibyo nari mfite. Be ruined. Get out. Sukanu wakwangira kute n'ubundi nta kintu wari ufite wari umutindi. What is it, son? Mwana wanjye meze bite? It's fine, mother. I have to go to Meze neza mama nta kibazo. sort out an issue with the bank. Do not patronize me. Wigerageza kumbeshya. Tell me what the hell's going on. Mbwira ni ibiki bigiye kuba. The bank is repossessed. Banki igiye kuzagurisha ibyacu. The buildings in town, all of it. In 30 days. Mu minsi 30 baduhaye gasopo. Ni umukire ariko banki igiye kuza kugura ibye kugubigurisha. We're going to be cast out into the street. No, I put the house in Grace's name. Miss Honorable as her official guard. Ikintu batazagurisha ni inzu kuko yanditse mu izina rya Glass ni inzu niyo yonyine banditse mu izina rya Grace. I did what I had to do. Nakoze icyo nagombaga gukora. Have been guzzling gin. I have been fighting every day. Mu gihe wari wicaye kunywa gin mbega ni muri abuyoga bwa gin mu bari uburikeri. Je nari ndi kurwana kugira ngo tugumane iriya mirima yose. Think what people will say. Ibibazo by'abantu bazavuga. Surely there's some way we can fix this. Ibintu nakuru twabikemura. Wapi? Oh, Nana. Bagiye kugurisha imitungo y'aba bakire. Hari igihe ubona umuntu ari umukire ameze neza ariko mu minsi miki bitewe n'ibintu by'inguzanyo yagiye afata ugasanga uwo muntu baraje bagurishije ibyo agasubira ku isuka. Niyo mpamvu bakubwira ati nta mafaranga atashira nta n'amafaranga make atagwira. Ariko iyo mvuze ibyo bintu injiji ntizibyumva ariko abanyabwenge muri filime nta muntu w'injiji wareba filime ya Rocky muhita mubyumva. I noticed that you fancy fashion. So wa mukobwa nkurikije ukuntu abonye ukunda kwambara mukarimba. You just might like. Hari akantu k'impano yamuzaniye. This is a fashion magazine. Iki ni ikinyamakuru cy'ibintu byerekeranye no kurimba n'imyambarire. Mr. Danielson. Goodness gracious. Banza aramwereka. It's for you. Mbega ukuntu byiza. Thank you, Dad. Not at the table, Grace. Umva wisomere ibyo binyamakuru kuri kwimeza. Maybe one day she'll be able to visit the fashion capitals of the world like I have. Paris is Tururi. It's magical. I'm so silly. Kature DJ Alpha tukoze ibiki ariko nawe. Iya muri hangana no kubigenze gatonya ariko turi tukomeza filime yacu. Ndetse nta gitima kibi Alpha akora umuti. Mwihangane bantu banje nuko gafilime kasohotse kameze twagakuye muri Amerika ari uko kameze nigiriye. Give up on it.
Well, how about you stay? reka dukomereze aho twari turi. I'll show you some options to consider. Only if I can come by for another visit to check on my most lovely patient. Oh, yes. Arafa bigenze bite muri hangana abantu banjye? Yes. Please do, Doctor. Wonderful people. Reka bwarakeye. Wa musore hakurino amereza ikiryo rindazi shaba yirira amandazi ya senkani ku muhanda nk'iji n'ibiraha. Sasa yicaye hano ku muhanda abona wa muganga n'umuganga waje mu yitwa Dr. Reyes arakuze cyane.